Ushobora kuba warabonye ano mafoto ya Katoni acicikana ku mbuga nkoranyambaga ukibaza uko bikorwa. Ndi kuvuga ku buryo wabasha gufata ifoto yawe ukayihinduramo katuni nawe zimeze gutya, ndetse ukabasha kuzishyira ku mbuga nkoranyambaga bikakongera umubare w'abagukurikira kuri izo mbuga nkoranyambaga. Rero nimba aribwo ukigera kuri uno muyoboro wacu wa Optic VFX, twiyungeho kandi subscribe kugira ngo ibiganiro nk'ibi ngibi by'ubwenge tubagezaho bitajya bigucika umunsi ku wundi tugenda tubagezaho. Nyuma niba wabisoje, tuguhaye ikaze ku muryango wacu wa Optic VFX. Reka dutangire nkwereke uko wabasha kubikora akantu ku kandi kuri telefoni yawe gusa. Fata telefone yawe, hanyuma uze ushake app yawe ya ChatGPT. Hanyuma ku muntu utayifite arajya kuri Play Store cyangwa se App Store ayidownloading, hanyuma uyinjiremo. Numara kwinjiramo uhita uza ukanda aho ngaho, hanyuma uhemeze, uhita ukanda kuri foto aho hejuru, hanyuma uhita ufata ifoto ushaka uko bakugeneratingira uyemezemo, hanyuma uhita wandika ano magambo ngo "put into Ghibli style", hanyuma uhita wemeza kuri ako gaflèche k'umweru, utegereze. Urategereza igihe ntabwo kigomba kurenga umunota umwe kugira ngo ubashe kuyigeneratinga. Hanyuma dore ifoto yawe yabaye, dore uko babashije kuyigeneratinga muri Ghibli style. Hanyuma dore ubu n'uburyo bwa mbere tumaze gukora bw'uko wabasha guhindura ifoto yawe muri style ya Ghibli. Hanyuma style ya kabiri ni uburyo dushobora guhindura ifoto yawe muri style ya Disney. Hanyuma style ya kabiri ni ugufata nanone ya foto yawe, hanyuma ukahita wandikamo ngo "put into Disney style". Naho urategereza umunota umwe bayigeneratinge ize yabaye nka gutyo, urabona ko bimeze neza. Hanyuma urabona ko dusoje style ya kabiri yo kuyihindura muri Disney. Dore ifoto ya mbere twari dufite, reba niyo dufite ubu ngubu. Hanyuma style ya gatatu ni ukuyihindura muri Pixar. Hanyuma style ya gatatu nabwo urafata ifoto yawe, hanyuma uhite wandikamo ijambo "put into Pixar style", hanyuma ubashe kuyigenerating. Urategereza aho umunota umwe babashe kuyigenerating, hanyuma urabona ko bayigeneratinze iza isa neza. Hanyuma urabibona ko tuyihinduye muri Pixar, ndetse dore na ya mafoto yose twabashije gukora mbere ngayo. Hanyuma nimba wishimiye uburyo twakoze ino video, ntugende udakanze subscribe na like. Hanyuma nimba mubishaka mumbwire muri comment, mwereke uburyo ushobora kuyanimatinga akavuga cyangwa se akaririmba cyangwa agakora ibindi bintu. Hanyuma ntiwibagirwe kudukurikira kugira ngo video zacu ujye uzibona buri gihe. Duhure muri video ikurikira.